Ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare kigaragaza ko umusaruro w'urwego rw'ubuhinzi wagabanutseho 1% mu mwaka wa 2020, mu gihe uw'inganda wo wagabanutseho 4% kose. Uwo rwego rwa serivisi usubira inyuma ku mpuzandengo ya 6%. Ihuriro ry'abahinzi mu Rwanda bibumbiye mu rugaga imbaraga naryo ryemera ko urwego rw'ubuhinzi rutakubitse cyane ugereranije n'izindi nzego zifite ijambo mu bukungu bw'u Rwanda, dore ko ibikorwa by'ubuhinzi bisa n'ibyakomeje n'igihe habaga hafashwe ingamba zikarishye zo kwirinda ikwirakwira rya COVID-19. Gusa Munyakazi Jean Paul uyobora urugaga rw'abahinzi mu Rwanda asanga nubwo umusaruro w'ubuhinzi wiyongereye, inyungu ku muhinzi yo ngo yaragabanutse mu buryo asobanura. Navuga yuko sekita y'ubuhinzi itagize ihungabana rikomeye ugereranyije wenda n'izindi sekita, kubera yuko muri rusange ibikorwa byarakomeje. Ariko nanone ku ruhande rw'abahinzi bagize ibibazo bikomeye, cyane cyane income yinjiraga iturutse ku mafaranga. Ku ruhande rw'abahinzi ntabwo bashoboye kubona amafaranga nk'uko bikwiriye. Mbibutse ko uyu mwaka 2020 niho navuga yuko ubuhinzi bw'imboga cyane cyane ibitunguru bwaguye ku buryo butigeze bubaho, ku buryo umuhinzi we yahombye ku kigero hafi cya 60%. Hari abahinzi bemereye itangazamakuru rya Flash ko nubwo batahungabanye cyane mu birebana n'umusaruro, bitabujije ko ku isoko bahinzwe kuva mu ntangiriro z'umwaka wa 2020. Umuhinzi namuhaye 10,000. Noneho najya gusarura nkakuramo ibiro senkani. Ibiro senkani ntibizavamo ya mafaranga. Bamere kuri senkisi. Niyo mpamvu byahombaga. Urugero wenda ufite nka soya cyangwa ibishyimbo, ugasanga baraguha amafaranga make ya kubera igiciro amafaranga nyine ari make ya nyine. Ubonetse nawo nawo amafaranga ni makeya. Amafaranga nyine yabaga ari makeya. Ihuriro ry'abahinzi mu Rwanda risanga hakwiye gushyirwaho ikigega cyihariye cyo kugoboka abahinzi mu rwego rwo kwirinda ibyago by'uko urwego narwo rwasubira inyuma. Munyakazi Jean Paul ayobora urugaga rw'abahinzi imbaraga. Hakenewe yuko habaho ikigega cyihariye, kuko sekita y'ubuhinzi ni sekita ifite uruhare runini muri ekonomi y'igihugu. Iyo rero iyo tugize ibyago igasubira inyuma, nuvuga ngo n'izindi serivisi zose nagushaka gutera imbere. Bikeneye rero yuko mu gihe nk'ibi ngibi habaho ikigega kigoboka abahinzi, habaho nk'ikintu kimeze nka subvention kiba motiva kugira ngo ya sekita itazasubira inyuma. Impuguke mu bukungu Dr. Bihirakanisius nabasanga ubufasha buhabwa abahinzi bukwiye kugaragaramo amavugurura ahagije, haherewe ku kubongerera ubumenyi no kubegereza ibikenerwa by'ibanze mu buryo bworoshye. Kuko usanga nibyo tuvuga ko twateza imbere ubuhinzi, ariko hari abaturage bakeneye guhugurwa, hari abakeneye no gufashwa bakabona imbuto, bakabona ifumbire. Imibare y'inzego zishinzwe ubuhinzi mu Rwanda yo mu mwaka w'ibihumbi 2018 igaragaza ko u Rwanda rwihagije mu biribwa ku kigero cya 81.3%. Tito Dusabirema, Flash TV.